munsi n'ibyishimo mu buzima bwanjye, no munsi ntazibagirwa, no munsi wambere ibyishimo. Nifuriza n'inshuti zanjye kugira ngo zizabugereho, cyane cyane ngewe n'iby'agaciro kuri ngewe, nifuriza buri wese ko yazabugeraho. Thank you. Azabyara inyungu na kobwa, azagira imigisha myinshi mu rugo rwiwe, ya urukundo n'amahirwe yo mu rugo rwiwe. Murakoze. Nzoza tumwifurije urugo ruhire, imigisha izataye mu rugo rwiwe, ruzagendwemo n'abantu benshi, kandi azabyara inyungu na kobwa. Imana iguhe umugisha. Nzoza tumwifurije urugo rwiza ruhire, bazabyare inyungu na kobwa, muzahirwe muri byose, ibyo cyose muzakora Imana izakigasanire. Wakongera ni abakristo barakijijwe ijana ku ijana, ndetse nta n'umwe wabuzemo, nta musabingi ubuzemo, bose namenye amakuru ko bakiriye Yesu. Ibirori byabo rero barabikesha Yesu wabafashije, bakarera abana bakabyara, ndetse abana bagakura, ubu nyine bakaba bagiye kwerekana ibirori byabo. Uteka Imana yaremye ijuru n'isi, turagushimiye muri iki gitondo cyiza kandi wateguye kugira ngo abantu bangana gutya tuze kumva amashimwe adasanzwe. Ushimiye ko nanone mu minsi mikuru yacu abana b'abantu wakiguheza ibirori bitandukanye. Umunsi rero turi mu birori byiza bifite ishusho nziza, kubera ko ibirori byo kubaka by'abana bacu ibihe Mana wabiteguye. Turakwinginze, turakuranze kuko wabaye ubukwe bw'ikanega ridaraya, kugira ngo uze kuba hano ubane natwe mu bikorwa byose biri gukorwa hano. Uhereye intambwe ya mbere abaza gufata amagambo, kuko intambwe zigenda zikurikirana. Turagutumiye muri ubwo bukwe, abakiriwe n'abamaze kuhagera twese, uduhe umugisha, uduhe kumvikana, uduhe kubikora neza. Ibirori by'uyu munsi wose tubishyize mu maboko yawe, bitunganye kandi bigende neza cyane. Tubemere ayandi mashimwe. Urakoze ku izina rya Yesu. Turakira abantu bose baje bitabye kongera muri bino birori by'umwana w'imfura, abaturutse impande n'impande. Turabakiriye mwese abakozi b'Imana baturimo, batuyoboye mu buryo bw'umwuka, nacyo gice cyane kinini gikenewe mu buzima bw'umuntu. Turabakiriye. Uri umukozi w'Imana, umupasiteri, umuvugabutumwa n'izindi nzego zo hejuru. Turabakiriye kandi tubamubaha. Wakongera bakunda abashyitsi, turababwiye ngo kazi. Hanyuma tubakira umuryango wakongera muri rusange, ndetse n'inshuti ziwe zaje zimuherekeje. Kongera ntabwo yikunda, agira inshuti, akunda kubana n'abantu cyane, ndetse ayo mateka murayazi. Yageze i Burundi atahana bamwe, agera ahandi atahana abandi, ibyo byose kwari kugira ngo yegereze abantu, agira inshuti. Zaramwise kandi turabegereje, kandi twegereje abamama n'abapapa, urubyiruko, abana batoya. Mwicare mugwe neza rwose. Wakongera hari ibintu byose bishoboka, hari ibyo kunywa, ndetse hari n'umutsima tuza gusangira twese. Rero kongera hari umuntu yambwiye ko ndafite ububasha bwo kwakira, ni papa Umzara. Yambwiye ati hari umuntu tukwiyegereza urenze amawazo yawe, none ga umuhungu wanjye uze kumumpereza kugira ngo mwakire, kugira ngo nanone ga bigaragare ko ufite n'umubyeyi wagutoje ibyo wavuga. None papa uyu ni umwanya wawe kugira ngo wakire Rugorora, kandi Rugorora ndabizi ko atazagora ibyo dufite n'ibyo ari bwakire rwose. Urakoze cyane. Urakoze Rugorora. Nonkwaguka turamukanye n'abana ba muto, turabe b'abana b'ibihumbi bibiri bigire hino kwa
Why was the road? Come and come. Let him come with child. Missing me, she. Black hands, Kavis. Raho, where is Sam now? Most of us have a long way. Him would go around. Amazuka will be ready. Come on, I'm going to go. I'm going to go.
Aya wata hashi karashi mariko gasinziga ne simaye kona ne kubera gusaza uranzize gusaza amasa ari bibirori deka deka pamagare umwana wiwanje yambiye yuko bagiye ngo mwikorari ngo bahura n'abana bo bo kwakonge ngo barafukane none ga bo bana bavuganye kongera kagira abana benshi sawa bako mama bari mama ntikongera afite abana benshi umwana wanjye atarabafite ariko hari uwo twavukanye umuririmbyi ati araje araje araberewe ariko sinzi kubanza uzawugendera kuko ndabona dije dije ndabona undi mugeni hano sinzi amahitamo uko aza kuba ameze umugeni wose wambaye iruhukura iruhukura ubwo ibi ni ibyino sinzi uko uyu mugo wacu aza gutoranya umugeni wiwe niba yaje gusaba babiri sibizi niba atwara murumuna wabo ubwo reka tuze kureba aho birangirira niyenda abari abantu mwe muhagaze aho hose mwe muhagaze aho tubanze twumve uno rubanza uko rukemuka narabwiye ko amashaka maze kuba kw'ibirori umugeni iyo baru none kereka amaze umwana w'iwanyu navuga ngo ni mukuru wiwe nanone nta mahoro ni mpundu gashambaka uyu nguyu yakundanye na murumuna wanjye nta kibazo ujya kwambura kandi igiti kikuhiriye kukibaza y'ingoma nawe ntibaze ati araje umurinzi ataraje rwose uwo twadutegereje yambaye amakamba nawe nari kumwe na musaza we arimo aramubwira ati tukohereje hariya utubere ambasaderi wa rugorora n'inshuti zacu ugiye kureba uwo mwavuganye hari ku isimu ari ku munsi tugiye kugutanga rwose maze rero uzatubere umuntu mwiza ndabona rwose kuba umugeni ni byiza ariko kandi no kuba umukwe ntabwo bisa ndabona agiye gusanganira wiwe reka rwose twegerane ukomeze amusatire noneho ibintu bigiye kuja ku mugaragaro abahungu barafite amamesaje bandikaga hariya rwose umenye ko zayobye kandi zabaye imfabusa wiwe n'uyu nguyu abakobwa namwe mwagiraga mesaje za kuru nziza rwose nimushaka muhebuye biboneye wiwe reka batambuke rwose ntabwoke baramukanye ku mugaragaro baramukanye ku mugaragaro musaza we ati reka tubanze turamukanye bofure rwose ubwo ndabona banasaba rero no gusa yenda agiye kuba nyirarume ntawumenya ubwo ndabona musaza amubwira ati ewana abakaderi babe bakwa mu mutu rwose umuntu ahagaze ntagupfa kwinjira hano utato wa kitu arimo aramubaza kashi sikweya y'abakoresha kugira ngo abaza amuherezeho byibuza utudorari gatungaye murabizi ko ari ko bigenda rwose ubu nyine ntabwo umuntu aramuhaye ikarita yose ikaredit kandi rwose arayitanze yose ayishyizemo ikofi ati ubu nyine ntabwo ingufu umuntu bihari ariko rwose twakongera ubonye impamvu bari bimanye aturakoze cyane rwose kutanga ndetse ugaragaje ko duhenze bararamukanyije amashimeshi babatumwe ati si ubusa reka twambike n'ikamba rwose agiye kumwambika ikamba ati noneho bose babireba arayambaye rwose Nkurunziza ati uri igitego rwose akarako umara yaje ndagushaka kuva kera none uyu munsi turahuye impano rwose ati ufite n'impano impano nakugeneye ubwo ngaho impano yaje ariko
wino kwa ya kabasaza wele kiro korora wele kiro korora alikuwa tana ya kumwele katinane mshikatano na kusa ni amahuwa ya kusa ni amahuwa pose atabara kwa mtima ya dumi umungire kwa kukunda DJ Mishatua King James yabona atamba jane za chane ati arabelewe yabo lekani kwa kute yabo lekani kwa kute kwa kuna kwa sake awacho kuna yari awacho kuna yari kwa kuna kute awacho kuna
nanone Nkurunziza akeneye kumenya ko urugo rurimo amata ndetse akeneye no kumenya ko n'urwiwe ruzaza rubonekamo amata none ga yamureka abantu babashinzwe hariya ni mu basukire njyewe dukongora aho ngaho kwa rugorora bafite amirire bafite ububanji bafite ikivuguto ndetse kwa rugorora bakwiye kurango igihugu cy'icyatsi kibisi kibamo inka nyinshi kongera nawe yabaye muka cyane niyo mpamvu yahisemo ko baza kumwakiriza amata rwose reka amakiye yamubwira ati urugo rwacu rubamo amata rubamo inka reka dusabe rwose ubufasha we kugira ngo amakire hanyuma Nkurunziza nawe aze kumwakira dutanga amashyi kandi mugerageza kugica amafoto yanyu mugerageze kabisa rwose mubikore mwitonze Nkurunziza aramuye rwose ati reka rwose muhungire rwose nta bwanza abamuyomba baza bakunda ngo bamwe bahage kandi bagira n'inyota nyine ariko umuhereze rwose amuye murakoze cyane Nkurunziza nawe wakongera naho inyota nziza yasigaye reka nawe utugaragarize ko urugo uzaba rumeze neza abikoze neza rwose ati nanjye reka kumubwira inama wanyumbiye rwose murakoze cyane arongeye ati nanone ni ubutatu butagatifu abagororwa bakijwe kera kandi bakirizwa muri gatolika ariko baza kongera kugira undi mubatizo reka tubasabe bicare rwose reka tubasabe bicare n'ababaherekeje mwese mushobora kwicara n'isaha itazirimba n'isazi isingizwa rigira akamaro ku bantu ibunde yanze kuvuga ibitekerezo byawe ni benshi cyane narwikwa nk'umukondo kandi nk'uko yanze kuzakubitwa umukuri rwema muzinguzi zikati naruhumera yifuye kumuvura inganzo kuko niyo ni byo kuko bakora kuvura si reka uge reka uge n'abantu bavuga amazina yanjye ndetse n'utaha kakabona akambuke gitare cy'umukondo muremure ikayimbye ukwezi kubenda nenda abakutsi babwiwe n'agasanzu bongera bwirwa n'umwano yewe n'umukara wo muzabone yarukigana mita ikayanyarukana n'abana bwacikagomba abagabo yewe na mushiki w'imfizi n'indende mushiki w'imfizi n'indende nawe imfizi yo ni imanzi aho bazaburanga nzabuziragira yabura n'uko umuntu wajyanye nzamuziragira amasaha n'umwanzi tube turekeye aho inzoga zari nyinshi twabutumaho ukwezi ariko nanone reka yari yabagabonye umuntu w'umupira ajya mu gice zibiri ariko si yo twebwe ni amasaha inzoga turazifite none wasanze n'isezerano isezerano iryo ni wowe iryo ushaka kandi reka ko nabona witeguye guhaye ijambo kuva ku ndabaga njyewe ntibakuze imvugo njyewe ntibakuze njye guhaye ijambo akandi kenshi none ahasigaye udushimire udutaramire ahasigaye urakabyara uko byinzima dore guteruye uramuteye mwabaye mwicaye gusa urasonza uko byari kaboneke mutekereza kuza kwakomeye utubwire mufatagaje urayikinga urayizana ndetse muzana n'amata y'isuka urayishyitsa uracanisha usubirane inyuma musaba isezerano muzana inzoga musaba isezerano yo gukiranuka ni ubwo mutari kaboneke uti turaza turakiranuka dutanga iryo sezerano buke turaza
turakiranuka nubwoga byareka kutekereza kuti tukaba tugeze mu mwanya w'usezera tumaze gukiranuka wazanye ngaju n'abarungu n'abantu tumaze gukiranuka tukaba tuvuze ngo reka tuguhere isezerano kuti ndetse n'inzoga tukaba turwaye inzoga ari nzima ndetse bibaye ngombwa kubera amasaha ari n'amana amasaha agoye yohana agashingura cumi ukamena ko agashingura gacumi umuntu azagenda akanywera mu nzira kugira ngo nagera mu nzira ajye kugwa utwara inzoga y'umukene izica n'umukene izica imanza zibiri ariko gatwebwe si umukene ahubwo ni amasaha ati inzoga yumvise imana kandi ikaba n'agashingura cumi kuko mwabibona mwatuye mu bishasha cyane muri mu gukunda kwambuka urabona ko muzotuburane muzotuburire ariko kandi n'isezerano twari bahaye ku minsi mu kwezi kw'icumi ku minsi mirongo ibiri n'umunani muza mu bihumbi bibiri n'icumi na karindwi muzaze muzaba mutwiteguye tuzaza tuhahindukiye iyo nzara maje gutaka tuzoza tuhahindukiye tubazane mukamisha kuko mwavuze ko mufite abakamyi ariko mudafite abakamisha n'abakozi b'ubuntu tukaba tubashimiye tubatambiye tubasubiye kandi ngo tuzobaburana tuzobaburira hasi y'amarakabyari umuduhe inkoni dutahe murakoze murakoze cyane barakoze abasaza bacu amasaha yatugendanye rwose kubera ko reka tubasabe mu bamashuri yo gusezerano imbare asigaye ni ku minsi mirongo ibiri n'umunani z'ukwezi kw'icumi saa munani n'inusu ni ukuvuga ngo iyo minsi yose tuvuze isigaye iminota cumi n'itanu none ga tubanguke reka se witeka mana yacu turagushimye ku birori ubayemo twagutumije umubiri ubizemo uraza ukaboneka none turashoje reka tukwereke aho ibiro bigiye gukomereza ubane natwe uze usange ubwo bagutumiye ubukwe bw'ikana waraje urahaba ndetse ukora n'ibitangaza ibyo bitangaza birashoboka ko no muri Texas wabikora kubera ko tubyizeye tubishyizeye imbere y'imana kandi tuzi ko biza kugenda neza rwose mu izina rya Yesu Kristo amena yesu ashimwe ibirori n'ibirori ariko abantu ko bari ababihurwanya bari bavuga bihuta kandi turi mu mwanya w'ibirori abantu bose ese ko twabaraga duteranye twateranijwe n'ibirori by'abana bacu ijambo rya mbere nshima imana itugejeje kuri uyu munsi mwiza umeze gutya n'ibirori by'abana bacu nacyo gituma dukwiye ko ibiro twavuga gushima imana iba yabikoze nshima imana kubona abantu bangana batya bose bari kuri ibirori by'aba bana bacu iminsi ni myinshi tuba duteganya ibi birori ariko kuri imana ibigejeje kuri uyu munsi bigeze ku musozo wabyo imana niyihimbaze ni ukuri nshima imana kuba mpagaze ku birori bya Nyirabizoza na Nkurunziza ibi ngibi ntibigikora baba abana bose ni bakeya cyane kuba aba bana baritonze tukabareba neza kubwo bukirisitu n'abakatwemerera bakaba bagize ibirori byiza by'abakirisitu imana ishimwe hari benshi bari gukora ibirori abana bakora ibirori wowe umubyeyi ugategereza ngo ukeneye ibirori ariko abana ntibakenere kuko bya birori biba bakagira ibindi byabo by'amafuti ariko aba bana bihanganye bakaba bagize ibirori by'abakirisitu ibi ngibi nicyo mvuze ngo ntibimukora bose ayo ni amahirwe cyane kabashimiye aba bana bacu Nyabizoza wemeye
akitonda akumva amategeko y'ababyeyi akaba atwaye atweretse ibintu bimeze bitya na Nkurunziza nawe akitonda nawe akaba yemeye ko abo batweretse ibintu byiza bya Kristo ndabashimiye Imana ibahereze Shimi Imana kuko itugejeje ku biroyuzi kandi nyine nshimiye na bene data batubaye iruhande mwese muri hano mwakoze umukoro Yesu ashimiye batwatangiye ku bibiri ku kindi cyumweru twabaye mu nzu y'Imana tugeza no kugira tukibiremo Yesu ashimiye mwatubwiye inama nziza mwatubaye iruhande ntabwo twabaye twenyine twazaga twikaye ngo turikekwa ariko nasanze turi muri bene data batukunda cyane Imana ibagirire neza abashimiye Imana kuko uyu munsi iri jambo yabisohoje twari dufite nya bisoza ari gucura ariko tubonye yunguse mu wundi babaye babiri Imana ishimwe bari gutambuka neza rwose na bagenzi babo baraberewe cyane amarilo ndabona abantu bakeye wabutse namwe bose wabutse muraberewe murateye bose mu kanya turabategereje kandi murakoze cyane bose ko baratambuka neza ndetse n'abakozi b'Imana nabo batambuke twese twerekeze hariya isaha kugira ngo tuze kuba inyuma rwose aho bazaba bafata umugisha w'ikanisa muzahore mwitakira muzahore mwiganyira muzahore mwibwira byose Muzahore mwitakira, muzahore
to welcome you all the church as you are. Gahunda ni nkaho yahindutse ukeye twadukene kubiyegereza nyine nkuko gahunda y'itorero imeze. The program has changed a little bit and would like to welcome you as Kubera impamvu zaturukaho n'umwanya w'iki gihugu. Because of the reason which are not really from Twari dufite gahunda ya saa 8 none dore tugeze saa 10. We were supposed to start at 2 PM but we're starting at 4 PM. Kumva hari wikindi amasaha menshi kandi kwica amasaha abantu bose tubazabyihanganira. It is not good always to not respect the program. Ariko hamwe n'ibyo uko bimeze reka tubyihanganire. But we would ask you to understand. Turavuze ngo murakaze mwese itorero. We welcome the whole church. Ku bumwe umuntu w'icubahiro kiwe cyangwa se mu mwanya wiwe. For the unity, everybody is welcome. Abatuye hano n'abavuye mu state atandukanye bazanywe no kwizihiza ibi birori by'uno munsi w'abana ibiro by'abana bacu kuri uno munsi wa none. Those who came to celebrate the marriage of our sons. Turanezerewe nta ngeri. We are very happy. Ndimubona kuko mutabona mu mutima. Because you can't see our happiness in the heart. Ariko umunezero ni mwinshi cyane. But we are extremely happy. Kubera uyu munsi tugezeho. Because today is a special day. Twari tugutegereje igihe kirekire. We have been waiting for. Tufitiye n'amatsiko. And we have been really curious to see this day. Tukaba tugezeho kandi Imana ikaba yatubashije ukabusohoye. And we are here and we are really really happy. Ubundi namwe mukaba mwaduteye inkunga cyangwa se mwaje gushyigikira ibirori by'abana bacu. Thank you because you came here to support. Muvuye mu mastate atandukanye. From different states. Turavuze ngo murakaze n'Imana ibahumishe. We welcome you and may God bless you. Kandi turavuze n'Imana ibagire neza. May God bless you. Kuba mwaje. For everything for coming here. Kwizihiza ibi birori. To celebrate this marriage. Reka duhanure ngo rimwe kabiri gatatu ngo murakaze bene data n'Imana ibahumishe. We're gonna count 1, 2, 3 and we say welcome brothers. Rimwe kabiri gatatu. Murakaze bene data n'Imana ibahumugisha hamwe natwe. Amen. Kuko tubivuze reka dusubize umuyobozi w'agahunda umwanya pasiteri tumusubize umwanya iwubwire gukora ino gahunda kugira ngo ducungure umwanya tureke gutinda kubona umuntu twamutitiye murebane Aline and Abel I require and charge you both as you stand in the presence of God. Aline na Abel ndabasaba ubunyine muhagaze imbere y'Imana to remember that the commitment to marriage is a commitment to permanence. Kwibuka kuko aya masezerano mugiye kugira hano na amasezerano azahoraho. It is the intent of God that your n'Imana ishaka that your marriage will be for life. Kugira ngo urugo mugiye gushinga ruzahoraho ubuzima bwose. And that only death will separate you. Kandi kugira ngo urupfu arwo ruzabatandukanya. If the vows you exchange today niba umugiye kumvikana be kept without violation muri zindahiro muzozibike kandi muzikomeze nkuko mwazi koze and if you seek always to know and to do the will of God kandi nimushakisha gukora ubushake bw'Imana your lives will be blessed with his presence ubuzima bwanyu buzogasanirwa cyane n'Imana and your home will abide in peace ndetse n'inzu yanyu izuzura umunezero n'amahoro Abel, will you have Aline to be your wedded wife? Abel, ushaka gufata Aline nkumu damu wawe? To live together after God's law? Kugira ngo mubashe kubana igihe cyose mukurikije amategeko y'Imana? In the holiest state of marriage? Ndetse no mugukiranukira Imana? Will you love her, comfort her, honor and keep her? Uzo mukunda umube hafi ndetse umukafatinge? In sickness and in health? Arwaye cyangwa se ari muzima and forsaking all others ndetse wirengagiza abandi bose keep yourself only unto her kugira ngo umwihe wese so long as you both shall live igihe cyose muzoba mukiri bazima if so answer I will nimba ari byo vuga ngo ego Aline will you have Abel Aline urashaka gufata Abele to be your wedded husband nk'umugabo wawe warongoye to live together kugira ngo mubashe kubana after God's law mukurikije amategeko y'Imana in the holiest state of marriage mukukiranukira Imana muri mu busabane bwanyu bwa mariage
Will you love, honor, and keep him? Mbese uzamukunda ndisubane nawe kandi umugumane. In sickness and in health. Arwaye kandi ari muzima. And forsaking all others. Ndetse wirengagiza abandi bose. Keep yourself only unto him. O umwihe wenyine. So long as you both shall live. Igihe cyose muzaba mukiri bazima. If so, answer I will. Nimba ari byo vuga ngo ego. Okay. Yavuze ngo ego. Can you join right hands? Join your hands. If you'll repeat after me. Subira muri aya magambo. I able take you a lean. Njewa bene mfashe aline. To be my wedded wife. Kugira angobe umudamu wanje. To have and to hold. Kumugumana. From this day forward. Kuva none kugeza iteka ryose. For better or for worse. Twaba turi bazima cyangwa se turwaye. For richer or for poor. Twaba dukize cyangwa se dukenye. In sickness and in health. Mu ndwara cyangwa se turi bazima. To love and to cherish. Sazwenje kumukunda. Till death do us part. Kugeza igihe urupfu ruzadutandukanye. According to God's law. Dukurikije amategeko y'Imana. And forever. I pledge you my faith. Now you repeat after me. I, Aline, take you able to be my wedded husband, to have and to hold from this day forward. For better or for worse, for richer or for poor, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us part, according to God's holy law. And forever I pledge you my faith. Put this on her finger and repeat after me. I give you this ring in token and pledge of my faith and abiding love. Urukundo rwanje ruzahoraho. Abel, as a token and pledge, abere usezeranije that you will faithfully perform your holy vows. Usezeranije kuko uzokomeza amasezerano naguhaye. Will you receive and wear this ring? And if so, answer, I will. Nimbari vzo uvuke ngwego. And he placed the ring on his finger. Shira urupeta kurutokirwe. And repeat after me. Kandi usubire muri aya magambo. I give you this ring. Nguhaye urupeta. In token and pledge. Of my faith. And abiding love. Ukwizera n'urukundo rwanje. Amen. Amen. We're going to invite the pastors to come and pray blessing over the couple now. Turasaba pasteri bose ko bazana imbere tugasengera bamaze gushingirwa. Muzane imbere. Let us pray. Eternal God, creator and preserver of all mankind, giver of all spiritual grace, the author of everlasting life, we pray that you would send your blessing upon these your servants, this man and this woman, whom we now bless in your name. That as Isaac and Rebekah live faithfully together, so these persons may surely perform and keep their vows and covenant made between them this hour, and may forever remain in love and in peace together. May they know the grace of the Lord Jesus Christ for all of their days, and let the whole church say, Amen. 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 Good adventure.
For as much as Abel and Aline, uko bimeze Abel na Aline, have agreed together in holy marriage, and have witnessed the same before God and these people, and have declared so by the joining of their hands, I pronounce that they are husband and wife together. In the name of the Father, in the Son, and of the Holy Spirit, those whom God has joined together, let no man put asunder. May God the Father and Son and the Holy Spirit bless, preserve, and keep you. The Lord mercifully look upon you and fill you with all spiritual blessing and grace. May you so live together in this life that in the world to come you may have life everlasting. Amen. Amen. You may now hug the bride. Lift her veil. It is my privilege to introduce to you and I'm going to try to get the names right. Mr. and Mrs. Gana ndetse na madamu Abel Nkurunziza, Abel Nkurunziza, and Aline Niranome. Na Aline Niranome. Amen. Stand and give them a praise. Amen. You are dismissed. You can go now. Abera Gebukizaho, Vuane Yarine. Hanyuma, Namara Gukizaho, Vuale, Arogakanda Muhovere. Gorero, Kuruzan Mokizamo, Horo, Gramamukwereke. Pasteri Arafengo Bakumanga Bumoro Kuranga Batangi Sadaka Yuma only for his army. Manna way,
nifatanije namwe umunezero mutweretse uyu munsi urukundo rwanyu ruzashinga imizi muri Yesu ibyo Yesu yubatse birakomera bamwe bubakira ku butunzi abandi bubakirwa n'abantu ndabasaba ngo mwebwe muzubakire muri Yesu nibwo urugo rwanyu ruzakomera wahaye umuntu n'amashiya azabyara kubona umusore wabitojwe ari kubikora neza umukambi mwiza rwose birashoboka ko ari umunyarurango kuko singenga ko kibubembe upfa kubishobora biriya ni umunyarurango rwose namubonye uwo bose abikoze neza amashi menshi rwose abikoze neza umunyarurango hariya abigenje neza reka rero dusabe nkuru nziza yakire Aline ariko reka abanze bace kariya kariya kantu kari hariya ati amarembo yarafunze none turayafunguye n'imigisha yose turayifunguye ku rugo rwacu uyikaza abantu bose baje wakomera amashyi menshi batashimiye yabo bose neza Umunezero mutweretse uyu munsi
tutagiye ku mutima turye bitugira imbaraga turaza mu biroji niko jewe naritekereje ariko urugorora niwe ufite ijambo rikuru kandi ndabizi neza ko nawe aza kumva icyifuzo cy'umuhungu we reka rugorora atwakiriye abantu bari hano namara avuge no kuri iryo jambo nyine naryo ni ryiza cyane kandi icyifuzo cyanjye uze kubitekerezaho umusaza reka avuge ijambo ry'iwe yakira abantu baguhaguruka kongera baguhaguruka akambuka igira hino igira hino iriya turamukanye twari tunakunguranye uraho wiriwe neza mu makuru yawe mba namwageze ntarushe cyane mwamanitse imisozi uzambuka iyindi niwe birimo kurero reka abana babafungurire ngira tubazimane bakubwira bafungura tureke twino akanaka amata y'isuka bino hari iwacu bari kugenda kube nk'uku ukuntu iryoshe nabari kuko ifite amazina bamwebayiwawa kubera ibiryoshe cyane bakaza bayishikira bakayita amazina meza we ni umutobe umutobe nyine baba bemeze neza bazi kwenga abantu bari kuvugana abantu bahari bakusobanura ni umutobe ntabwo ari inzoga ndabizi ko wazibaza ngo se ni iyihe mwabwiraga amavuye ngo ni inzoga ntabwo ari inzoga ni umutobe natwe agakiza kageze iwacu yumva ko ari umutobe urakoze cyane bakuzura iyo umuntu mbega ni ugukira ku mushyitsi iyo jewe ni nyiri rugo yego rusange reka kwereka uko dusanga yego abantu bo kwa rugorora murebe bagendanye na kongera murebe bagendanye n'abagira ngo bafungurire bamanutse imisozi bazamuka iyindi barashoje nimubafungurire uzaba wakoze cyane niyi nka yo kwa kongera yaduhaye mu gice kwa rugorora none ga imashini tuyitanze izuba riva izuba riva
biruta byose ati n'umutoni wanjye n'umutesi wanjye n'umumararungu n'ikibasumba ati n'umutoni wanjye n'umutesi wanjye n'umumararungu n'ikibasumba ati nakara ko mu mara yanjye ati n'igufa no mu magufa yanjye Chamando a machine.
kuba isore cyo kutumye vuga ushimye imana kandi ushimye turashaka gukomeza nanone muri uburyo bwo gushima kuko abantu bamaze kubivuga dushimira inkuru nziza na aline kuba bubatse uno munsi ndetse umunsi ukuri ni ibintu bishimishije jewe ndashima inkuru nziza twabanaga muri komite ya rugorora y'umuryango muri umuryango hano muri amerika ndetse no muri canada kuriya mumubona yari umusore ariko ni umugabo cyane muzukuri iyo murebye jewe nazanibutsa sekuru cyane ngando ukuntu abagabo bamwirukiraga nyine mu bijanye n'inama kumugisha inama yari umugabo rwose kuva turi Nairobi yakoraga muri komite z'umuryango zagarizirano mbese muzukuri ni umugabo dukontaho mu buryo bwo kujana inama ndetse no gukora ibikorwa by'umuryango ayitabira cyane yarasanzwe ari wenyine turabasha kwishimiye ko abonye yarinde urugo rugiye kuzarugendwa mu by'ukuri biradushimishije cyane tukaba dushimiye nanone abongera ndetse n'abavandimwe bose bitabiriye yuko abambere babivuze muri kadere ya komite batanze inkana tubona kuko zikeneye imfizi yo kugira ngo zororoke none tumuhaye imfizi
Imana y'ijuru n'izo bahe